Yes, twongeye kuba ikaze bakunzi ba Ragrazia Africa. Izere ko rero nibukomeje kugubwa neza wala Ivana ikomeje kubana namwe. Njye mudakubabwira ngo niyo waba utameze neza, jya wizera kejo ibintu bizamera neza kandi cyane. Uyu munsi ushobora kuba ubabaye umeze nabi byatari, yibutsika umeze nabi kuvuga ati noneho biragenda bite. Kavuga ati noneho aga ubanza ndahasiga ubuzima, ariko believe that ibi bizagenda neza, ibintu bizamera neza. You have to believe God. Ukavuga ati none kubera kuiteka Imana, bakwiteka Imana ba ndi kumwe nawe. Kabati kubera ko ndi kumwe n'Imana, cyaze wenda ibintu bizahinduka kandi biba ari byo kabisa, kuko nago akomeza kumera nabi. Just mwisi ibintu birahindagurika, uyu mutsi ukaba wameze nabi cyane, ejo ukaba umeze neza cyane, ibintu byanakurenze ubona ari byiza byatari. Niba ubabaye izera ko ejo cyangwa ejo bundi ni ibintu bizarangira. Nuko uko rero bimeze, twitangirira tunacacanga twimanukira mu makuru y'imyidagaduro, amakuru banabateguriye mbagezaho umunsi ku wundi kuri Ragrazia Africa. Akanuma mbabwira ngo mukore subscribe, kandi kimwe na mwebwe mwakore subscribe, mwebwe mureba amakuru tugiye tubagezaho. Imana ijye ibihera umugisha kabisa. David byiza byose mwasengeye byo bikomeza kubagiraho. Njya kuvuga ko kagira imari w'amafaranga, ibintu byose ni amafaranga. Equipment koresha uriya makuru tugenda tubahereza nabyo byasabye amafaranga. It's a way, it's a way mbabwira ngo Imana igikomeza kuba amafaranga ibamahoro, ubuzima bwiza, umutekano, ituze ndetse n'umunezero bikomeze kuganza mu mitima yanyu. Nyuma ya filime Societe yashinzwe na BAHAVU yinjiye mu bucuruzi bw'umuziki, batangiye umuziki nyuma y'amezi agera kuri atatu. Umukinnyi wa filime usa na BAHAVU Jeanet ashinze urubuga rw'abarucururizwaho filime, yatangiye kunyuza imiziki y'abahanzi batandukanye baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Abahanzi babimburiye abandi mu gutambutsa ibihangano byabo kuri uru rubuga. Marimo Ben Shante bahereye kudirimbo bise Yesu Arakora. Ibingibi ni byose arakora, indirimbo ze neza cyane. Mugende musacike kuri YouTube no ku zindi platform zabo zigiye zitandukanye, indirimbo murabona kandi ndabizi murayikunda. BAHAVU rero BAHAVU ari kubanzana n'isatarabwa imodoka yiwe, ibintu biri guterwa n'iki BAHAVU? Nubwo afite akashinya kadaje kwa imodoka yanjye none biragenda bite? Nari kwatije bizamera neza, reka mbatemo Yesu Arakora by Ben na Shante muri rusange. Uru rubuga kandi watangiye gucuruza album ya mbere ya Jesca MUCYOWERA yise Yesu Arashoboye, ndetse mu minsi ya vuba uzatangira gutambutsa album cya ya James and Daniela. Yes, birumvikana bakomba uyu muryango urakunzwe cyane n'umuryango uzi kuririmba. By the way, bankunda ukuntu baririmba, anyway baririmba ukuntu ari ibintu bya fresh gospel. Rero nayo mu Rwanda itangiye kuzamuka, umuziki muri rusange uri kuzamuka, ariko by'umwihariko special gospel. Yes, is developing right now. Album ya Jesca MUCYOWERA ari kuyigurisha ibihumbi bigera kuri bitanu. Iriho indirimbo esheshatu zirimo iyo Mana Urera, Yesu Arashoboye, umurimo Eroi na Isanzure. Indirimbo zimeze neza cyane, mugende hari amabuye atewe akabari tumuzitemo kabisa. Nuko guko rero ibintu bikomeze nyena. Yes, Jesca MUCYOWERA umaze imyaka igera kuri ibiri atangiye ibikorwa bya muzika ku giti cye. Avuga ko iyi album ye yayise cyangwa se yahisemo kuyicisha kuri uru rubuga nyuma yo kunyurwa n'ibikorwa byayo. Yes, ati iyi album ikubiyemo ubutumwa butandukanye bitewe n'indirimbo, kuko buri ndirimbo iri hariye ariko zose zigaruka ku gukomera kw'Imana. Yes, Imana irakomeye kabisa. Niba utanabyemera you will see, uzayibona ku iteka mbere. Will see kabisa, uwiteka arakomeye byatari. Wabihaka utabihakana uzakora gukomera kw'Imana. Nahisemo aba nk'abafatanya bikorwa beza abafasha kumenyekanisha ibikorwa byanjye, ndetse
bikagira anicyo byunguka byamfasha gukomeza urugendo natangi Jessica Mucyowera amazi imyaka igera kuri 2 atunganya iyi album yayitiriye Iribo yesara shubu imaze kurebwa n'abarenga miliyoni imwe ku rubuga rwa YouTube. Yes, usana se BAHAVU Jeanet uzwi muri filime yayise Imanga ndetse n'izindi nyinshi yanyuzemo aherutse gutangariza igiye ko gukora urubuga aba rwo gucururizaho filime ze n'izabandi bahuriye mu mwuga ari igitekerezo yagiye yagize nyuma yo kubona ko umusaruro wa YouTube utakimufasha kugera ku byo akenera ashobora ashora muri sinema umereye mutarama biri kugera gatatu uri gusana se BAHAVU Jeanet yatangiye gutambutsa kuri uru rubuga filime ategura akanakinamo Imanga Service Yesa arashoboye imwe mu ndirimbo ziri kuri album mbere ya Jessica Mucyowera rani ndirimbo ziza cyane bigenewe hirebu ziri kuri YouTube imaze kugira views zirenga miliyoni nyuma y'amezi agera kuri atatu BAHAVU ashinze urubuga atacishaho filime yatangiye kunyuzaho ibihangano by'abahanzi baririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Jessica Mucyowera niwe muhanzi wa mbere ushyize album kuri uru rubuga rwaba kuyumva bisaba 500 gusa agenda uko ibindirimbo kamererwa neza cyane Ben Chang niwe we mu bahanzi batagiye kunyuza ibihangano hano vuba gatoya cyane James Daniela na Daniela kabisa banyuzaho album nshya yabo nizere ko muzayikunda muri bench kandi cyane James and Daniela yes James and Daniela na ni family riba fresh babwira ko ewara babizereza byatari Jessica Mucyowera niwe muhanzi wa mbere she's album kuri uru rubuga rwaba rwitwa ABA aba mu kinyarwanda yes ABA that's a kuri ndirimbo za gospel mwasure mugere mwishyure 5k mbundi mujyerwe n'indirimbo ya Jessica Mucyowera akaba aricyo gicyo nababwira muri rusange nibisanzwe rero nabageze abakuru atandukanye kuri Ragrace Africa ariko babwira ngo basi right now mukoresha subscribe mukoresha ya like and comment ku makuru tugera tubageza turabwira ko tubafite ibintu byinshi bya bitandukanye kubabariza ku giciro gito yanki kibisheke ari ukuntu umuntu agenda mu isoko akavuga ati roreho reka guha igihe byiza igisheke wishyura amafaranga make cyane no kwamaze kuri La Grace Africa ishyura amafaranga make cyane kandi kabisa abakiriya bakiyongera kane ku munsi bakikuba kane yes ariko uko rero bimeze nababwira ngo ukeneye promotion kuri YouTube channel yawe cyangwa izindi mbuga zigiye zitandukanye zirimo TikTok, Instagram, like, Facebook page niki na Spotify audio mark kubafasha kuzizamura kandi mu gihe gito cyane ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza gusa nyine mukomeze kutugana waje wamagara kuri 0783483586 tukifatanyiriza tukinjoyinga anytime natangiye ugetinga dora kuri platform zawe bye ciao